Umva bavuga ko ukanwe yadasonza. Eh, umwe icyo kigaje abanariye. Yabana. Eh, abakoze imirimo ibiri turimo. Eh, yakasomye rwose. Eh, abafashemo n'icyakora cy'asasita. Niko bimeze. Eh. Wakimenwe kigiye nyine bigiye gukemuka ariko ni nabyiza ngo n'umutekano nyine uhari ukomeza kureba ko bazongera bakabikora. Izo ndaya zibabangamye iki se ziva? Indaya nyine ziva mu gatsata. Imwe nayo musanga nyine bari no mu migano hariya. Inyuma nyine icyo zitubangamiwe nuko rimwe na rimwe usanga nyine zaba zishaka no gusenya ingo z'abantu. Izo ndaya gute? None se indaya nyine zigiye kunywa mu bigage usanga nyine niyo hari abagabo bari kunywa nyine muri ibyo bigage usanga nyine bifunga izo ndaya nyine ugasanga ingo zimwe na zimwe zirasenyutse. Sinzi nimba ikigage kino kimeze nk'icyahandi. Ntambwira uburyo cy'umuntu arateka ikintu saa mbiri z'ijoro kambwira gute uburyo ki mu gitondo urabiha abantu si mu by'ukuri byaba byahiye se bashyiramo imisemburo. Iyo misemburo rero urumva ko hari ishobora kuba inasembura abantu kandi biteza n'akandi kavuyo kuko nimba umuntu yazindutse mu gitondo aho kujya mu kazi akajya kunywa ikigage isa ku kazi araba kigakoze gute. Cyo kuri uyu wa mbere nibwo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abanyerondo hakozwe igikorwa cyo gushaka ahengerwa ibigage ndetse binamenwa mu ruhame rw'abaturage hakurikijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus. Ku ruhande rwa bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko iki ari igisubizo kuri bo ngo kubera yuko ibi bigage byacuruzwaga byatumaga haba ngo byabatezaga ikibazo cy'umutekano muke n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'indaya. Ubu rero iki gikorwa cyakoze n'ubuyobozi bw'ibanze ndetse bafatanyije na polisi turacyishimiye kuko biciye akajagari k'ubusinzi n'imirwano byabaga muri karitsiye. Ahubwo banywa ibigage bo babinywa nk'abanywa ikinyobwa kitafite icyo gitwaye ariko igihe kiragera ukabona basinze bakarwana nuko bigateza umutekano muke ari he cyatumye inzego z'ibanze na polisi baza gukora iki gikorwa mwabonye uyu munsi. Hamenwe bingana iki ubundi ibyo bigage bwo byengerwa? Ubundi ibigage ababyenga babyengera mu ngo zabo ndetse bakabicururiza mu ngo zabo. Ubu muri iki gitondo bamenye ibigage bingana na litiro hafi 200. Ubwo rero urumva ko ibyo byose abaturage babinywaga nibyo byabakururaga ubusinzi bigatuma nyine bateza umutekano muke. Muri make nta kindi kibazo kindi gihaba uretse iyo mirwano ituruka ku businzi buturutse kuri ibyo bigage bamwe. Inzego z'umutekano nabo ziragira icyo zibabwira zirabigisha noneho nabo bagerageze kuba bakwisubiraho gukora ibyo bikorwa kandi ibyo bikorwa bituma abantu benshi bashobora guteranira hamwe muri iki gihe kibi cya COVID-19. Ubwo rero abantu bose numva bakwiye kubigira ibyabo ntabwo iki kibazo cyo kwirinda COVID-19 ari cyo cyashyiriweho cyagiyeho ku buryo ari ibiturinda inzego z'umutekano gusa ahubwo ni birinda ubuzima bwacu. Niyo mpamvu rero umuntu wese yakagombye kukigira icye atumva ko yakwirinda COVID-19 yakwirinda kwicarana n'abandi begeranye ngo yumve ko ari kwirinda polisi cyangwa se inzego z'ibanze akagombye kumva ko yirinda we ubwe cyangwa se umuryango we cyangwa abaturanyi be. Ikibazo nyine cy'ibigage ni uko nyine habaga hari akavuyo abantu benshi bagatinda kuryama mbese ubona hari akavuyo
nyungeye zigatera zigakura n'abajura indaya nazo kwiyongera kubera nyine ibigage kuba kimenwe kigiye nyine bigiye gukemuka ariko ni na byiza ngo n'umutekano nyine ubu hari ukomeza kureba ko bazongera bakabikora izo ndaya zibabangamye iki se ziva indaya indaya nyine ziva mu gatsata imwe nayo musanga nyine bari no mu migano hariya inyuma nyine icyo zitubangamyeho ni uko rimwe na rimwe usanga nyine zaba zishaka no gusenya ingo z'abantu izo ndaya gute none se indaya zo nyine zigiye kunywa mu bigage usanga nyine niyo hari abagabo bari kunywa nyine muri ibyo bigage usanga nyine bifunga izo ndaya nyine ugasanga ingo zimwe na zimwe zirasenyutse icyo gikorwa cyakozwe n'inzego z'umutekano ni igikorwa cyo kumena ibyo bigage kuko abantu babinywaga bikabagiraho ingaruka mu mubiri wabo bigatuma bashobora gukora ibikorwa nabo batabashe kukontorora urugero ni ukuvuga ngo nk'imirwano ishobora kuba hano muri karitsiye ituruka ku bantu babinyweye n'umutekano muke n'abantu bashobora kuba batubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya korona mu by'ukuri nkeka ko n'impamvu buriya byamenywe ntabwo wabwira umuntu ngo yambare agapfukamunwa kandi nawe atari kwikontorora cyane cyane ko iyo namubwiye muserera ubwo rero nawe uretse na leta nanjye numvaga ku bwanjye nari nkwiye gufata icyemezo cyo kurwanya abo bantu byambabazaga ariko nta kundi ibyamenywe yari kantite nyinshi byari bidomoro nka bitatu ibyo twabashije kumena ariko kimwe kiba kirenza nka litiro nk'ijana byari bigage gusa byari bigage ariko sinzi nimba ikigage kino kimeze nk'icy'ahandi ntiwambwira uburyo ki umuntu arateka ikintu saa mbiri z'ijoro kambwira gute uburyo ki mu gitondo ngo urabiha abantu mu by'ukuri byaba byahiye se bashyiramo imisemburo iyo misemburo rero urumva ko hariyo ishobora kuba inasembura abantu kandi biteza n'akandi kavuyo kuko nimba umuntu yazindutse mu gitondo aho kujya mu kazi akajya kunywa ikigage ese ako kazi araba kigakoze gute nkumva byica n'akazi byica n'iterambere ryacu ejo bundi twari twakoze inama bemera ko nta muntu wemerewe kongera kwenga ikigage nta n'umuntu wemerewe gutanga icupa nk'uko amabwiriza ya leta abivuga ariko ntabwo bumva ubona kubera ikibazo ngira ngo bishobora kuba birimo inyungu nimba atari imyumvire yindi yo kuba abafite kutumva muri bo haba harimo inyungu kandi uretse n'ababicuruza no kuba binywa nabo numva bavuga ko ukanyweye adasonza icyo kigage abanariye abanariye abakozi imirimo ibiri turimo akasomye rwose abafashemo n'icyakora cya saa sita niko bimeze ikigage iritiro baramfasha kuko nanjye ntago nkinywa kigura 300 ariko ngatangazwa ni gute umuntu azava mu gatsata agiye ibirometero 4 aje kunywa ayo masaka icyo kigage litiro k'amata ibyo byose nabyo kubera iriya misemburo ababinywa numva mbona byo byose ntiwamwiteza yakanyweye ni ukuvuga ngo bateze umutekano muke bamaze gusinda ibyo byose nimba umuntu amaze kwiyumvamo izindi mbaraga se ubwo urumva yatinya se umuntu mukuru uriya munyerondo wakubitiwe hariya ni nka w'umusemburo aho kugira ngo be bahamajegaje n'itangazamakuru n'abayobozi bazi nimba bakoraga ibintu mu ibanga ryabo bikaba bitazwi noneho hakaba habayeho gupromotinga biriya bintu by'uko uriya mu babinywa bagakubita umuntu akaba ari cyo cyabiteye nkumva se ni gute ubuyobozi butabihagurukira bagerageza kwirinda ikintu cyose leta buriya ibujije ibifite impamvu kandi biba yarabonye n'ingaruka mbi nimba bavuze ngo inzoga babe bazihagaritse utubari babe baduhagaritse ni ukuvuga ngo
nta hari ingaruka mbi nyine abantu bashobora kwandura ibyorezo abantu bashobora kurwana abantu bashobora kwegerana bitari ngombwa abantu bashobora kuvuga amagambo adakwiriye bitari ngombwa ubwo rero ndumva nabwira n'abantu bagerageza kukanywa nubwo bakamenye bakihangana bagahindura icyayi hari kibagihari bagafata icyayi ibi bikozwe nyuma y'umunsi umwe umuyobozi w'isibo muri uyu mudugudu n'ubusanzwe wagaragaje ko babangamiwe n'ikibazo cy'utubari dukora muri munsi ngo kandi akaba ari nayo ntandaro y'umutekano muke ukunze kugaragara muri aka gace byumvise ngo bari bafite inzoga yitwa gorira bavanye ruguru kwa papa Kristiye abo batatu uyu ngware ngo ayibakaho ayibatseho ngo ishiramo umubwira kugura indi bayibuze nibwo bahise bamukubita Jewa hangahandu umutwara sibo navuye hano saa 3 tumaze kubakingisha bose bari bakinze ariko tubari turahari dukora turahari twakoraga ariko bari bakinze ko nka mutwara sibo muri iki gihe cya covid ko tubari dufunze utu tubari dukora mwaba mwaradutangiye raporo bihagaze bite nejo twiriwe mu nama y'icyo kibazo cyo tubari nuko dufunga burundu nubwo wona rimaze kubafungisha nagiye ngiye kuryama saa 3 utubari twose mudufungishije twiriwe mu nama na mudugudu nicyo twakoze ejo Ubwo iki gikorwa cyakorwaga bamwe mu bacuruzaga ibi bigage bamaze kumva ko birimo kumenwa begekaye imiryango inzego z'umutekano ubwo zageraga zibura uko zinjira ngo zibisake kuko n'abanyiri ubwite bari bamaze gukuramo akabo karenge abayobozi birinze kugira icyo badutangariza ku bijyanye n'ingano z'ibigage byamenwe n'ingamba zigiye gufatwa ku kibazo cy'umutekano muke urimo kuvugwa muri aka gace ukigera muri aka kagari ka Ruhango kandi ikijyanye n'agapfukamunwa ntago ushobora kukibabarizaho ngo kubera yuko ahanini benshi baba batabikozwa BTN TV mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi